Oh, hallelujah. Nukuri usaba Imana ijye kukuvuganira aho utavuga. Imana ijye igende ibwira butabwira. Koko Imana yemeza butakwemeza. Imana ikuvugira ibyo utavuga kuko isi tuvuga amagambo mabi. Imana igigera ikora ikintu ivuguruza ibikuvugwaho. Hallelujah. Urumva rero ntabwo bishop yari kumpagarika hano. Iminsi irindwi buriya nawe nuko tutaraganira neza nyuma yahazambwira nawe ibindi Imana yari yamubwiye. Ndashimira data ko ajya mvuganira aho ntabasha kuvuga. Amen. Ubundi ntuzigere wivuga niwivuga uzivuga nabi. Kuko n'abantu bafite ibindi bakuvuga. Ujye ubwira Imana izi ibyo batazi menye ibyo batamenya. Uyibwire ngo genda umvuganira hashoboka hose. Amen. Hallelujah. Nukuri mwanyakiriye neza Imana ibaho umugisha mwinshi cyane. Mbivuze mbere kuko ndibuze gusoza. Gose mpita ngenda mvangana nagira ngo mbivane mu nzira. Nta bindi bintu numva nshaka kuvuga nyuma y'ijambo ry'Imana. Imana ibaho umugisha hano ni mu rugo mpagenze igihe kinini kandi nahagiriye umugisha ukomeye. Mfite ikintu mbitse nzavuga. Cyokora Jackie niwe nahoze mbwira. Pastor Jackie nahoze mubwira igihe nzakivugira. Hari igihe nzakivugira nzakibabwira. Umugisha ashobora kuba naragiriye muri iri torero. Ntabwo njya mvuga ntafite uburyo ndi buvuga ibintu. Ariko ahangaha nahagiriye umugisha ukomeye cyane. Ntimugire ngo ni ugukunda cyane kuza kuvuga ijambo ry'Imana ya. Hari n'ibindi bikomeye naboneye hano. Amen. Ndagira ngo dusomerere ijambo ry'Imana twumve icyamunani. Dufate Bibiliya dusome byakozwe n'intumwa igice cya 27. Iri umuntu mwegeranye ngo karibu mu ijambo ry'Imana. Yewe mutume mubwire. Ere gushaka utabimubwira kandi hari abandi bamubwiye ibindi. Mubwire ngo karibu mu ijambo ry'Imana. Ano narababwiye ngo muri neke tujye tuhagera tureke kwigira abantu babahatari biki iyo tugeze hano twese duca bugufi narabibabwiye umukozi n'umukoresha hano do hani kwa data twese batwakira kimwe tugasenga kimwe nta usenga nyine nk'ufite amashuri ngo ndasenge nk'utayafite we ya ni Imana yibifite imibiri byose. Hallelujah. Oh hallelujah. Gira umuntu muri kumwe ngo iri jambo ni ryawe. Mubwire ngo ijambo tugiye kumva ni ryawe. Mumbwire ngo wihangane ntiri gucike. Ya hari abantu batabibwiranye mwihangane n'abafitanye ibibazo n'abigirira isoni hari n'umuntu udakunda gutanga mu buzima bwe kandi ugomba ngira ngo ubuzima mugenzi wawe noneho mbahaye amahirwe ya nyuma turi ku cyumweru turasa neza turi mu nzu y'Imana abanyagaturika baturusha ikintu kimwe kivuga ngo mwifurizanye amahoro ya Kristo ubu rero nange uyu munsi wa none mpagaze muri ayo mavuta mwifurizanye amahoro ya Kristo rwose ntureba oh bega iteraniro riryoshye ntubona amahoro ya Kristo rwose. Ah, hallelujah. Hallelujah. Amen. Amahoro ya Kristo rwose. Reka twisomere ijambo ry'Imana biraryoha. Iyo ugiye kuganira n'umuntu mwasetse, mwabwiranye neza, uza meza abantu batari guseka. Ni mabi cyane. Ariko ubu twasetse, twasuhuzanyije, twifuzanyije amahoro. Nubwo namara iminota 10, iri jambo ryagira umusaruro. Amen. Kubyimba k'umuceri ntago ariko guhaza barye. Ahubwo uburyo bahubateguriyemo nicyo kibahaza ntabwo ubugari mbabwiza ukuri iyo uri kumwe n'umuntu mugasangira biraryoha ariko ibiryo bya wenyine birabiha Imana igikurinda kurya wenyine ujye usangira n'abandi. Amen. Ntabwo ariko guhaza barya buryo reka da uburyo bahuteguriwemo 27 byakozwe n'intumwa 27. Reka dusome mu izina rya Yesu Kristo. Ibyakozwemo intumwa 27 kuva ku murongo wa 18 haranditse ngo dukomeza guteraganwa n'umuyaga cyane nuko bukeye bwaho baroha imitwaro mu nyanja ku munsi wa gatatu bajugunya iby'inkuge mu nyanja kandi hashize iminsi myinshi izuba n'inyenyeri bitaboneka duterwa na ruhuhuma y'umuyaga mwinshi ibyo bituma twiheba rwose ko ntawe uzakira. Ndasubiramo ibyo bituma twiheba rwose ko ntawe uzakira. Ibyo bituma twiheba rwose ko ntawe uzakira. 21 haranditse ngo kandi bamaze iminsi myinshi batarya Pawulo ahagarara muri bo hagati arababwira ati yemwe bagabo mwari mukwiriye kunyumvira ntimuve ikireti ngo mutabone ibi byago no gupfusha ibyanyu kandi none ndabakomeza
kandi none ndabakomeza nimuhumure kuko muri mwe hatazapfa numwe keretse inkuge kuko iri joro subiriramo ngo iri joro ongera uvuga ngo iri joro sawa kuko iri joro iruhande rwanje hahagaze marayika w'Imana duwayo nyikorera nawe niko handitse akambwira ati Paulo witinya ukwiriye guhagarara imbere ya Kaisari kandi dore Imana iguhaye nabo mugenda nabangahe bangahe sawa nuko nimuhumure mwabagabo mwe kuko nize Imana yuko bizaba uko nagize gute uko nagize gute uko nabwiwe uko nabwiwe haleluya noneho duse nkabafata abafite birano yabagire gukurira urupapuro nacyo tugende dusome mu rongo wa 42 haranditse ngo abasirikare bashaka kwica imbohe kugira ngo hatagira uwo muri zo woga agacika ariko umutwaru utwara umutwe ashatse gukiza Paulo agwabiza imigambi yabo ategeka yuko abazi koga boga abazi koga biroha mu mazi kugira ngo abe aribo babanza kugera ku nkombe nabandi nabo bamwe bagenda kumbaho nabandi nabo bamwe bagenda kuki abandi kubindi bivuye ku nkuge nuko muri ubwo buryo bagera ku nkombe bose barakira mvugira ngo muri ubwo buryo ongera uvuge ngo muri ubwo buryo subiramo ngo muri ubwo buryo muri ubwo buryo mwakire neza ijambo ry'Imana turashimira Imana hanyuma icyamunane kiravuga ngo iki nukubika ijambo nyandikira ngo kubika ijambo turi mu minsi 40 yo gukurwaho uburetwa ndetse n'igisuzuguriro haleluya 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 Imana ibaho umugisha mwishi cyane vuga ngo kubika ijambo kubika ijambo ngero vuga ngo kubika ijambo kubika ijambo Dawidi we yaravuze ngo nabiki ijambo ryawe mu mutima wanje kugira ngo ntagirane kugira ngo ntagirane sawa ariko umuntu avuga ngo mana umpaye akazi ibi byaha nabireka kandi yakabona akabikomeza mana nuko ntagira umugore umumpaye ntago byakongera yamugira nabwo bigakomeza mana nuko banafita aho nkura uhampaye nabireka yahabona nabwo bigakomeza nta kindi kintu cyakurinda ibicumuro urukingo rw'ibicumuro no kubitsa ijambo ry'Imana muri wowe haleluya iki kigisho cy'uyu munsi kirakundwa n'abantu bakunda ijambo ry'Imana cyangwa bifuza gukunda ijambo ry'Imana abandi bo mwihangane ndabizi ntago rikundwa na buri wese ariko ndikubona muri riterano nk'abantu bose bari kunda sibyo rata uzo ukuntu bicaye nta nuhumbya Imana ibampera umugisha amen amen Bibiliya imbwiye ngo iki aba bari abagabo 276 imbohe bari bari mu mazi barimo bagenda bari mu bwa ijambo ry'Imana rirambwira ngo batewe n'imiyaga bari hari ariko umuyaga ashaka kuvugaho n'uyu nguyu waruhuma wabateye uturutse imbere ijambo ry'Imana rirambwira ngo aho bari bari bahuye n'ibintu byinshi cyane bahura n'ibyago n'amakuba bibageza ku rwego batangira kwiheba ku ijambo rivuga ngo kubika ijambo ijambo ni kimwe mu bintu bishobora kuzagukuraho uburetwa umunsi wasobanukiwe imbaraga z'ijambo ubundi kintu Imana ivuze kingana n'ikikoze iyi Imana ivuze ibikoze ubundi ni wewe kurindira ibyikoze ukazakira mu buryo bw'umubiri Imana ikivuga ujye uhita wakira mu buryo bw'umwuka haleluya Bibiliya irambwira ngo hari hashize iminsi myinshi atarya batanywa noneho ikintu cyari cyababayeho iri jambo rijya kuvugwa ahangaha kuri cyo tugezeho ngo batewe n'umuyaga ngo uraza ufata inkuge ngo uragende inkuge iragende ikubita ibuye ikubisa ibuye irashwanyuka ariko ishwanyuka babanjirijwe n'ibindi bintu bigera muri bitatu icyambere habanje inkuru z'impuha zibabwira ngo muri iyi nyanja hagiye kuba mama kuba ndetse no gupfusha ibyacu
kandi nago zarimwa zibimwa kuberako imana ibitaziherekeje kuko makuba yari bube nibindi bigapfa ariko bo nta numwe wari bupfe ndagira ngo buri nkuru yose iri ku buzima bwawe nonetse kumva umwana aririmba ngo barabivuga ngo nibyo ngo ariko nta wabibatumye sibyo inkuru yose iri ku buzima bwawe iguca intege uyifate nk'impuha tuwongere kuyisasira ngo yinjije ngo yigire inshuti oya yigire impuha bivuga uti ngewe ndabivuguruje sinzapfa nzarama ndumutsinzi no kurushaho nzagerayo bizakunda impuha umuntu yigeze ambwira ati urugendo ufite ibutari ruhagarike kubera ko hari impanuka mu by'ukuri n'Imana yari bimubwiye bitamubwira ngo ntabwo nduhagarika ahubwo ndahagarika impanuka ngende erega kumenya ibivugwa ni kimwe ariko no kubivuguruza ni ikindi Bibiliya irambwira ngo habanje izo nkuru turabana muri iyi nyanja hagiye kwama makuba ndetse no gupfusha ibyacu kandi uretse no gupfusha ibyacu n'ubugingo bwagenda kabiri hakurikiraho imiyaga iyi miyaga n'imiraba mureba abana baririmba ngo iraza ntigira ikintwara iyo miraga iraza barayibona babona ibyago n'amakuba papa ngibyo bituma biheba rwose ko nta uzakira wagize ngo umuntu apfa kwiheba ibiguteye kwiheba birahari birahorera bifite imbaraga urabireba ukavuga uti kinkaba nzakirokoka ariko ndashaka kubwira imbaraga z'ijambo hallelujah hallelujah oh hallelujah hallelujah bibiliya irambwira ngo icya gatatu cyabakubise neza bagahita bavuga bati ibyacu birarangiye nukubona inkugishwanyagurika inkugirashwanyuka ayinya ntago murabona inkuge yashwanyutse inkuge yitwa iduka yashwanyaguritse cyangwa yitwa urushapo cyangwa yitwa akazi cyangwa yitwa urubyaro irashwanyagurika iyo ni inkuge bibiliya irambwira ngo barihebye buretse mbabaza ikibazo kimwe kwiheba kwabo niko ari kufite ishingiro oya tubwizanye ukuri niko ari kuri fite rata uzi kubona inkuge ishwanyutse mugahita mubona ishwanyukiye mu mazi nta yindi hari nta nubwo muzi uko muyavamo oya mu by'ukuri niba ari bafite icyatuma biheba cyane ngibyo bituma twiheba ko nta uzakira Paulo Longo araza arababwira ati mwa bagabo mbabwira ikintu gikomeye mwari mukwiriye kunyumvira Paulo yari umuyobozi wa kandi wavuganaga n'Imana mureke mbabwira ikintu gikomeye njyewe nigendere igihe uri mu bintu utabereye visionnaire igihe uri mu bintu utashyizeho bifite uwabishyizeho ni ukuri kose ubukwiriye kumwumvira wamurusha imyaka wamurusha ibiki n'ibiki wamurusha ariko ukwiriye kuvuga ngo kuki atari igi Imana yagize mukuru akaba ari we mukuru nkwiriye kumwumvira kimwe mu bintu byatumye aba bantu barokoka ibi bintu harimo no kumvira Paulo arababwira ati mwabagabo mwe mwari mukwiriye kunyumvira ntimuva ahangaha ngo mudahura n'ibi byago no gupfusha ibyanyu ariko abandi batoya turahangayitse hari amakuru twumvishe turarembye wowe uza mu rusengero amadeni ibiki n'ibiki byago n'amakuba hirya no hino wahagera umushumba atumva nimuhumure Imana ivuganye nanjye ngo birarangiye batoya biriya n'ubwese urumva nkubwire ntacyo uzacyura amavuta utubaha ntakina gukorera amavuta utemera ntacya gukorera niba uzi kutemera abakozi b'Imana bo muri uru rusengero ruhagurukama wigendere ujyaho wemera n'ubundi kuba wicaha ntacyo bizakumarira bibiliya imbwira ngo iki irambwira ngo mwumvire ababayobora mububahe kuko barinda imitima yanyu nk'abazayibazwa ngo kandi ibyo nimutabikora muzatuma bakorana akango nonwa kandi ngo gukorana akango nonwa ntibigira icyo bimarira mwebwe ijambo ry'Imana rivuga mu Baheburayo amavuta utubaho utumva utumvira nta kintu azakumarira mana nyagasani bishop ntiyantumye nta nubwo nganira nawe abari bize mu bakristo n'ibiki bintu nk'ibyo byose ahubwo bishop nanjye ndagushaka dore maze iminsi irindwi aha nanjye ndagukeneye muzamvuganire jack rwose nanjye ndamushaka irindwi sinyimaza aha nanjye ndamushaka cyane gusa sinivugiye amina haleluya arababwira ngo mukwiriye kunyumvira kiri umuntu mwegeranye ngo jya wumvira abayobozi bawe tabwe igisuzuguri uburetwa ntibuzakuvaho
igihe udafite kubaha bakuyobora sinza aho ukorera sinza huba sinza aho wicaye sinza bakubyaye ariko igihe cyose hari ubuyobozi bukuri hejuru ukuriye kubujya munsi ukabwumvira imusi wanone darene nabyaye abaye umuyobozi w'igihugu ntabwo yageze ngo ankandagire hejuru ngo nuko yabaye umuyobozi yagegeri wanjye akaca bugufi akavuga ngo mama kandi abandi bamugirira gutya yawumvira umuyobozi wawe haleluya oh haleluya haleluya kimwe mu bintu bizakuvanaho umwuka uburetwa bwa satani harimo no kumvira mwabagabo mwe mwari mukwiriye kunyumvira ntimuva mugakora nibyo mbabwiye kuko impamvu nubwo mwihebye mbazaniye amakuru batise na yaye ubu Paulo azanya yashe ariko mbabwiza ukuri mugiye mwitondera nashaka umuyobozi w'abanyonzi nashaka umuyobozi w'amotari nashaka w'ikibina nashaka umuyobozi w'isibo nashaka umudugudu umuntu wese witwa umuyobozi agira iyerekwa yakoranye n'Imana kubwabo ayobora Imana ikunda abantu bayo iyo wahawe kuyobora abantu Imana iguha amayerekwa atandukanye Paulo arabwira ati mwumve mfite amakuru batise bafite yaye atayagira ati rijoro ati eh ibintu byabaye nijoro mureke tubyumve iri jari ruhande rwanje ati eh hahagaze marayika ndetse w'Imana avugana nanjye ndamubwira ngo iki arambwira ngo witinya Paulo aranampumuriza ambwira ko muri twese nta numwe uzapfa nta n'uwagasatsi kazavaho ahubwo arambwira ngo keretse inkuge ati none nimuhumure nizeye Imana yuko bizabuko nabwiwe haleluya haleluya oh haleluya haleluya nimuhumure ndabakomeje nshingiye ku ijambo nabwiwe shingiye ku bubasha bwo warivuze shingiye ku bushobozi bwo wantumyeho bizabuko nabwiwe haleluya haleluya abagabo batangira kuvuga ati kuko bishobora kuba ari byo Imana yamuvugishije nibyo. Reka rero Paulo akimara kubabwira gutyo. Yankugishwa nyuke burundu. Ndashaka kukubwira ngo kuba Imana yaravuze. Ntibyakuraho ibyago n'amakuba. Ahubwo ikigukura muri bya byago n'amakuba. Nicyo uvugana n'Imana mbere yo kuyinjiramo. Kuko Imana yemera ko bitubaho kugira ngo nayo iziheshe cyubahiro. Haleluya. Oh haleluya. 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 Hari umuntu unyumvise? Unyumvise natere haleluya numve. Haleluya. Amen. Noneho irashwanyagurika. Ngishwanyagurike ishwanyagurika Paulo nabagenzi be babitse ikimana yavuze. Yari yavuze ngo iki? Muri mwe nta nuzavaga satsiko ku mutwe. Na uzagira icyaba kereke inkuge ariko nubwo ibivuze urwego rw'ibigeragezo bariho rurabereka ko bose bagiye gupfa ngibyo bituma twiheba ko nta uzakira Paulo aravuga ati ibyaba byose ibi bije bikererewe iyo biza ntaravugana n'Imana nokuri reka nkubwiza ukuri ibintu byose uri kurwana nabyo byarakererewe iyo biza utaravugana n'Imana ariko byaje nyuma yuko Imana ivuga biza Imana yavuze ngo nzakurengera nzaguhagararaho nzakwishyurira nzaguhoza amarira nzakuburanira nzakugaburira nzakwambika nzakugira ukomeye haleluya haleluya Hallelujah! Hallelujah! Ikimara kubivuga biraza. Ndashimira Imana ko bije Imana yaravuze. Hallelujah! Upfa kuba warumvise ijwi ry'Imana dusenga. Uyu mwanya tuza ushira imumo. Kuko Imana yacu nabwo yashyizweho n'amatora. Ngo wenda tugire ubwoba. Komanda yayishobora kurangira vuba aha mu kwa 12 ikava hita birangije ikindi ntabwo Imana yumva amabwire ngo wenda ugire ubwoba utigenda bizi bamparabitse ibintu byinshi cyane no kuri YouTube bajya babivuga nibyumva ntabwo izanyitaho ekada ahubwo yishimira icyo yavuganye nawe
gira kwizera ntabwigibesha nge hari ibyo yambwiye ndi mu cyumba senga ubundi zeye ukwiza bikora hari ibyo yambwiye nsengera mu butayu fite kwizera ukwiza bikora hari ibyo yambwiye ndi hano muri shiro ubundi zeye ukwiza bikora hari ibyo yambwiriye mu ijambo ryayo ubundi zeye ukwiza bikora maguruka tubyine uri imana yo kwizerwa uri uzahoraho uri imana twese hamwe uri imana yo kwizerwa uri uzahoraho kandi yuvuganye no muntu kandi uvuganye no muntu ushirwa rukubisho upfa kuba wavuganye no muntu gusa Ganyenu munu gusa ushirwa ruko bidoje oya ntagacu agacu ko guhinduka gamba kakugaragaraho oya ntagacu agacu ko guhinduka gamba kakugaragaraho mana we mwicare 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 haleluya Icyambere nabwikije cyawe ya icyakabiri girimbabazi icyagatatu cyabo yifukiye ubwayo iri kuri kirani imyaka ibihumbi haleluya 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 girira umuntu mwejyanye ngo komera ku kimana yakubwiye Nudahagacira ijambo bizarangira uhaya agaciro amagambo iyo tubashye ijambo amagambo arakubahuka haleluya haleluya yego inkugishwanyagurike babona babantu harimo abantu bazikoga hanyuma babarinze baravuga bati bagiye kuducika musirikare wa mbere ati muzi nibindi mukokinga imbunda gukokinga ndabizi da aho nabanye n'umuntu ukokinga sinumva nabiyoberwa kuri kwimana eh nibyo umugabo ngo yari leto na mugore bari kapiteni neza ngo birenge mbese ni uri kubwirwa haleluya haleluya amen hanyuma rero mwumva makuru ngo barakokinga baravuga bati turabese ko muri guseka ikise amen amen banyira ngo munasekerega Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Uambera na kochingwa kamera kochinga tumva. Turarasa runaka mbona ari umuhanga yabasha koga. Aturana ko yatangiye no kwitegura uburyo agiye kujya mu mazi. Atari ko se bari abajunja myo biragenda gute. Toya mwice abo mubona bazi babahanga. Ngo bakibitekereza ariko mbabwiza ukuri. Mwibuke ko Imana yari yavuze. Imana yari yavuze ko nta uzagira gute. Na uzapfa n'agasatsi katazavaho inkuge y'Imana yari yabyemeye kwizarangira hari ibintu Imana yemeye ko birangira mu buzima bwawe ariko yanga ko wowe uzarangira hari ibyo Imana yemeye ko bisenyuka ariko ivuga ko wowe utazasenyuka haleluya haleluya kuko Imana ikeneye ni wowe ibintu by'Imana irabifite izabinyuzika guha ibintu haleluya ngo batekereze kubica reka mbabwiza ukuri mwumva imbaraga z'ikintu Imana yavuze uko bafora imbunda ngo babarase ariko Paul abitse ijambo yabwiwe na marayika w'Imana abitse ko nta uzapfa baratangira nabo baratekereza bati iyi Imana yavuze ko tutari bupfe tukaba tubona imbunda zikokinzwe nubwo wabugeze ibise byo guseba byagaragaye niba data yaravuze ngo ntuzaseba nkuraho Imana nkorera ntabwo uzaseba ikintu Imana yavuze Niji utabona inzira izapfumura n'igikuta kikugereho ariko ijambo yavuze rishakira Haleluya Bibiliya irambwira ngo bakicaka kubica bagiye kubica umutwaro utwaye umutwe w'abasirikare witwa Yuriyo ngo ashaka kugirira neza Paulo kubera ko Paulo yarakwiriye neza reka mbabwize ukuri aka kantu mu gatindeho ashaka kugirira neza nde kugirira neza nde kugira neza nde urumva rizambo he ni zambo he ninde ninde
iyi mana igiye kugirira neza umukumbi igiye kugirira neza icyubahiro cy'ambere igiherezo yahaye kuyobora ubu hari ubukwe uzakoresha imana ishatse kugirira neza umuyobozi witorero ubu hari amafaranga uzabona imana ishatse kugirira neza umushumba wanyu ubu hari grade uzageraho niranka imana ishatse kugirira neza nde umushumba wanyu ngo ashaka kugirira neza Paulo murabyumva niwe wari umuyobozi wabo niwe wari ubahagarariye abandi ni yaranabaza ariko yarazi Paulo bayoboye ngo ashaka kumugirira neza ngo ahita gwabiza imigambi y'ababasirikare ngo ahita avuga ngo imbunda muzimanure ayitatawe mwumva iki jambo ry'Imana rikora no mu gihe bakokinze imbunda icyo wavuganye n'Imana kirayimanura haleluya no mu gihe inama zakozwe basinye icyo wavuganye n'Imana kirasinyura haleluya no mu gihe ibise byo gusaba byagaragaye icyo wavuganye n'Imana kirabirangiza igiye bateje cyamunara byageze ku munota wa nyuma icyo wavuganye n'Imana kiyikuraho haleluya harababwira ati mumanura imbunda mbabwire aba bantu nimubareke abazi koga boge mvugira ngo abazi koga subiramo ngo abazi koga abazi koga noneho ongera uvuge ngo abatabize abatabize ijambo ry'Imana niko ryanditse riravuze ngo abazi koga boge sibyo mubihorere abazi koga baroga noneho ijambo ry'Imana rirambwiye ngo abazi koga bagiye mu mazi baroga noneho ngo abatabize mvugira abatabize we cyaruvuga ngo abatabize abatabize kubutazi ibintu nago ariko sa ryawe icyo wavuganye n'Imana kizakwigisha ubundi buryo haleluya haleluya ngo abatabizi ngo bahita bafata kumbaho ngo nibindi byose byavuye kuri yankuge ya yindi yashwanyaguritse bari biringiye ibishwanyuke byayo byayo nibyo bafasheho haleluya haleluya ngo babifataho abatazi koga noneho ngo abazi koga bakoga bakoga bagakata abatabizi nabo urubaho rukabajyana rukabakatisha abazi koga bakibira abatabizi urubaho rukabibiza bakazamuka aho gukata bagakata aho kwibira bakibira mvugira ngo urubaho ongera uvuge ngo urubaho ngera uvuge ngo urubaho ikimana yavuze cyabaremeye kogera ku rubaho amaboko yabafata ku rubaho ngo bagenda ngo muri ubwo buryo ngo bose barakira reka nkubwire kubutabona uburyo nti Haleluya Abazi koga nabize bazoga ariko na utarize Imana izakuremera ubundi buryo Haleluya no kuvuga ngo abafite ababyeyi bazoga ariko na utabafite Imana izakuremera urubaho abandi bajye uzahajya aho bari ruzaharira ibyo bambara uzabyambara izina bitwa uzaryitwa ibyo basize uzabisiga Imana ifite ubundi buryo buzatuma abandi batagusiga mukagendana mu buryo bw'Imana ishobora byose haleluya oh haleluya oh haleluya haleluya ngira abantu babiri ngo Imana ifite ubundi buryo mumbwira ngo Imana ifite ubundi buryo Bibiliya yambwiye ngo muri ubwo buryo bose barakira muri ubwo buryo bose barakira mu buryo bwo koga no kogera ku mbaho gufata imbaho bose bagira gute bose bagira gute Imana yari yavuze mbere yuko abandi bavuga ngo tubice Imana yavuze mbere yo gushwanyuka kw'inkuge Imana yavuze mbere yo guhura n'ibyago n'amakuba ndagira ngo usure ibintu Imana yavuganye mbere nawe uyu munsi sa nkuhareka gatye dusubira inyuma sura ibintu Imana yakubwiye ukimara kubyibuka urahita ufata ibyo ari biri imbere byose bikugose ubitesha agaciro ubishyire hasi ijambo ry'Imana urishyire hejuru komera Imana amashyi menshi cyane haleluya haleluya oh haleluya vuga ngo kubika ijambo cyaravuga ngo kubika ijambo kubika ijambo muzuku n'abantu batakibitsa ijambo habwo tubitsa amagambo sundi ibintu bakuvuza ufite 17 urabika ngo bikumarire iki busa ibintu bavuze utwita umwana akafite imyaka 3 urabika ngo bimare iki ibintu bakubwiye uri umwana w'imyaka 7 urabitsa se ngo bimare iki bika ijambo amagambo ntacyamaze nta naho yakugeza bika ijambo niryo rizapfumura hadapfumuka bika ijambo niryo rizakugira ikisi yari zigutaba cyo ijambo ry'Imana ijambo nyajambo ry'Imana rizakugira utigeze unarota ko wabawe ijambo ry'Imana rizaguha ubudahangarwa rizagushyiriraho ikiraro mu gihe ntanzira ureba ijambo ry'Imana rizakuburanira
Mugenda avoka wari ufite ijambo ry'Imana rizakubera ubuhungiro n'ubwihisho. Genda ubike ija. Hallelujah. Oh hallelujah. Iyo ngeza hano mpita nibuka umuhungu umwe ahantu nakoreraga Imana mu majyepfo, ari umuyobozi w'itorero. Hari itorero rimwe nakoreragamo kandi ryiyubashye cyane ry'irisirimu. Reka rero tugira umuhungu umwe witwaga Manuel. Manuel akaba umuntu w'umunyamwuka cyane, babandi nyine tujya tuvuga ngo barenze umusaraba, ngo baravangiwe, ngo ukuntu basenga ngo ntibyemewe. Mene abo bantu mbese nawe urabazi ujya ubavuga? Bamwe bakabya. Nanjye wasanga njya mbivuga ntawamenya. Hanyuma rero mwumva ikintu cyabaye. Reka rero Manuel ategura ubukwe. Manuel ateguye ubukwe ariko tukagira ngo kuko yabaga mu nzu ahantu twabikaga ibyuma y'umukecuru, twari twarakodesheje, akaba mu cyumba kimwe. Tukagira ngo Manuel byibuze afite nk'umuntu bavuganye w'umuterankunga uzamukorera ubukwe tubyigizayo. Tutise Manuel, ibintu urumva nyine turababaza, tubwira inkwaniri, utwereke ibikoresho byo mu nzu, twereke atariko ibintu ndabifite, nta kintu kimwe ntafite. Se birihe Manuel? Ngo bibitse muri Yesaya 57:7. Niba hari ikintu gikomeye ni ukwigisha umuntu kwizera bikarangira ugiye kuzarwana na kwa kwizera kwe. Ati bibitse muri Yesaya 57:7 ngo tuwasome mwese murahazi. Haranditse ngo kuko umwami Imana izantabara, nicyo gituma ntamwara, nicyo gituma nkomera mu maso yanjye akamera nk'urutare, kandi nzi yuko nazakorwa n'isoni. Haleluya. Noneho tugira ngo ni kwa kundi abantu babika ibintu byabo kugira ngo abantu batabimenya bakabarwanya, tukagira ngo afite nk'umuntu uzamukorera ubukwe. Kubera ko nyine ni amadini, hari amadini bafite abantu b'abakire nkamwe murahanganye, urabona ko hano hari abantu b'abakire. Imana ishimwe ko na Sara yishyurwa neza n'urusengero muzarwubaka, n'abahize imihigo ndabizi ko wenda bayihiguye cyangwa abandi bazayihigura. Kamema abantu b'abasirimu nta kuntu nyine mwaba mufite ibintu ndimo ngenda mbona ahangaha. Twikomereze. Haleluya. Muzi umwuka ushobora kuza gushyira mu gisuzuguro kidashira? Ni umwuka wo guhagarara hano ukabeshya abantu n'Imana, ukemera ibintu utazakora. Umukobwa umwe ngo ajya agakunda kujya gutura akagenda kugira ngo abantu bamurebe, ngo agashyira ubusa mu giseke akazenguruka hariya akagaruka akicara. Igitondo kimwe ngo ashaka umugabo, arangije ngo rwose Imana imukorera ubukwe, aragenda ngo aratwita indi kajya ijya imbere akajya agenda ameze gutyo. Urabizi ko uyifite ufite aho wayikuye uyereka isi. Gijyura uryo timurebe mundebe. Igihe kiragera ngo ajya kubyara, kandi yaripimishaga ngo bakabona umwana. Ariko umunsi wo kubyara ugeze ngo bakabona umwuka, bakongera bakabona umwuka, arangije ngo abyara umwuka. Abajya amasengesho bararira cyane, abashumba baramuririra, Imana isanga umushumba iramubwira iti genda kuri uriya mukobwa muri babiri gusa. Mubwira icyo mubwira. Mushumba ngo aragenda yicara ku kiriri, yari yabyaye umwuka nyine urabyumva. Ariko uriya ngo Imana iramubwira ngo mbariza katumwite Mutesi, wenda mbariza Mutesi uti iyo ujya gutura ujyana iki? Aturumva ati Imana imbabarira, ati nacyo reka nkihane ntabwo nari nkize. Ati najyaga ngenda ngashyira ubusa mu giseke. Mubwire ngo uko yambeshye nanjye niko namubeshye. Imana ikurinde kuza kubeshya Imana n'abantu. Ni ukuri ntacyo byagutwara udahize, nta n'uwagufunga, nta n'uwagukubita, icyo uza kwemera ibintu utazakora. Nawe Imana iguha ubusa nk'ubwo waje gutanga. Nihitiraga nigenderaga. Bisho twabiganiriye sawa? Nge nigenderaga. Ntimwamwemera ko ari Imana iri kumvugisha isigaye mvuga byose? Hano ubwo ari aha gusa. Hano hicayemo abantu bagiye bahiga imihigo mu nsengero zimwe na zimwe bazicitsemo bahungiye hano. Aha ntago ariho mwakira imyuka y'abaza kubeshya Imana n'abantu. Ubundi iyo utabihiga byari kugutwara iki? Bibiliya iravuga ngo guhiga umuhigo ntuwihigure, birutwa no kutawihiga. Imana imfashe uhigure ibyo wahize byose, haba mu bantu tutazi, haba mu nsengero, haba na hehe. Niba hari ikintu kigukururira uburetwa bwa Satani, ni uguhora mu kinyoma wabeshya Imana n'abantu. Kanikomereze ndacyari kuri Manuel. Manuel rero tukagira ngo wenda hari umuntu wenda w'umuterankunga wamwemereye ko azamuha amafaranga. None tubwira umwana witwa Claude wari uhagarariye urubyiruko, tuzagende wicaze Manuel udutatire utumenye ahantu habitse inkwano.
aragenda aramutata Manuel atari ko giye bibitse muri esa 57 iyiyemeye nkajya mvuga ni kuri yakuyemera nago kuri kubusa mu mwihorere umukobwa turamwicaza tutse muko uremera kurongorwa n'umuntu wo muri esa 57 uraromba bwire mujye mwitonda ku mukobwa washatse kurongorwa mwabantu umwe mutazikurura inzangano byose kari imana ibikora none se mwebwaho mugeze simana mana yera ndamukundaraga niyo twarya ubusa ubuse mwese nimutanga uhamya ko arije mwabwiriwe kandi Imana ikaba yarabagaburiye none si yabibakoreye twebwe nizabidukorera mbese hari ukuntu umuntu agukubita nk'ikintu cy'igikwasi ugahita umwe nagurika uvute mureka nigendere toke Imana Imana ibahe umugisha ugahita ugenda reka rero ubukwe bugere ndashaka kubabwira imbaraga z'icyubitse niba ubitse amagambo ntibazakumbaza ariko niba ubitse ijambo ukaba ubitse ijambo ijambo sha ijambo we ijambo ha umuntu ubitse ijambo uzamwitondeho icyo abitse cyakurangiza icyo umugambi Imana utararangiza urugendo ku buzima bwe yego Manuel ubukwe buragera tabizi nyine abantu amadini arimo abantu b'abasirimu mu mutwe no mu mutima no mu mwuka barashyigikirana abatwerera bagira ibyo bamuha ariko bitagira icyo bimara babimuhaye Manuel aragenda ahita bikodesha mikanzu y'umugeni na costume baragenda batanga amafaranga makeya barabambika babona ibyo biyambarira n'imikenyero ubwo izo ni ntwerano z'itorero he reka rero tugende urumva nyine na ubu kumushumba yatashye abashumba bakuri inyuma bagutaye ubu ngo tugereyo muri dote baba diakoni nyine babazi kubanza imbere bakatumenyera makuru baraza batubwira ati mushumuzi bibaye hamugeni baraduha se kubera iki muzi ko kwa kundi bakwa mwibanga Manuel atakoye ngo iki kandi yambaye umukenyero ntituramuvana hariya ameza arica do wagira ngo numwana wandese w'umuyobozi ukomeye ku isi yiyemeye cyane Manuel nta kibazo afite tutangiye kurebana gutya turebanye dutya tuti ibintu ni ibiki undi muntu araza atari ko se muzi ibyo kwa Manuel Manuel yanzu yavugaga afite bamuhaye ngo numuntu wayimutije icyumweru ngo gukoreramo ubukwe ubundi gakagara umugore kwa mukecwa makuru twamenye aho mu kirori ti Manuel nta ntebe afite nta gitanda nta shuka nta kintu na kimwe kereka iby'umugeni wenda ari buzane mu bishyingirano twifata dutya tuti Manuel adukoze ibiki turarebana tutanya kuvuga ngo umuntu wese wambaye umukenyero uwambaye costume uwazanye imodoka na wa wundi utanga amaturo mu rusengero mu baturebere mubazane hano dukora kanama uwambere atariki ibi bintu narabivuze aba bahungu nibazuzongere batuma itoro ryacu rijyaho umugayo bari juju se ndabwandika amabwiza ukuri aha tugeze naho gukora saho kuvuga tuzavugira mu nama uwambere ati jewe akabakuyemo ikarita ariko akijuju ariko akayikuramo uwakabiri agakuramo amafaranga wa gatatu ako kanya tubona ibihumbi 200 byo guhita dutanga muri envelope y'inkwano sibyo kandi uva hari za gisagara byari byoroshye tuba tubonye 200 abandi bahita bamanuka urumva bajya ku cyuma bagakuramo amafaranga bajya mu materie afite intebe zikoze amasara manje akoze bitanda bikoze amamatera baragura ibintu byose bahita bajyana mu nzu kwa Manuel abandi bagura ibyo kunywa abandi iki bajya kugerekeranya ya makeke abakozi ya mbere ya kabiri ya gatatu baragerekeranya bajya hari buberere sebusi bapanga ibintu byose barabipanga ubukwe burabatwiciraguraho burabatubabaye burabadufite umujinya burarangira tumuha icyumweru kimwe cya kabiri tumutumiza mu nama komite nyobozi buri wese afite umujinya nta soni kujya kudusebya Manuel aza yadusuzuguye avuga ati mana we narimba kumbuye kwa buki kuraryoshye narimba kumbuye cyane tuti se nkubu ndari maravuga iki turi muri vraiment donc justement nyine turi mu byongereza n'ibifaransa baravangiwe basenga batakora umva Manuel ati yo mumeze neza abakozi b'Imana hayi nka data hayi nka Yesu se Manuel bararo bibiri iravuga ngo gusubizanye neza bihosha uburakari Imana izaguye kubika ijambo muri buri gihe cyose ugezemo Manuel akajya avuga neza se Manuel undi azibyabaye ubu uwambere ati niko Manuel uvangirwe rwawe twarabuvuza mureba rye umuntu warariye mbese akaboga kandi gatetse neza
akajya mureba yigira atya akajya mureba tugira atya niko manwe ibintu wakoze gutya na gutya wambere ati ubundi nkwano yari bitse ibintu wadukoreye biki tunga ubu imishinga n'ifite abana banje nkaje gufata amafaranga unda turugo rwanje ati sine navuganye n'umugabo ndi sine navuganye n'umugore turi jujuta we turamutukara tureba sha iyo umuntu abitse ijambo asuzugura ibintu manwe araratureba aravuga ati murarangije nange mumpa ijambo mvuge ati ngaho nisobanure sarasobanura avuga iki kuvuga ubusa gusa uzumudia kono uri kuvugira kuya yatanze ijambo rizajya no mu mifuka y'abatarekura umva ribasake baguhereze ijambo rizajya mu mitima y'abadatanga riganiriza imitima irekure ijambo rijya kuri konta rigakuraho amaero amasefa amapound amadirama amadolari amashiringi amanyarwanda amazahabu na ye ijambo rizabizana ijambo haleluya ijambo rizana umugore ijambo rizana umugabo rimbwira ngo iki nta kigore kizabura ikigabo cyacyo iryo nutarimenye uzasaza wenyine manuel aratubwira ati mwaba murangije mvuge abakoze kuye baramutuka ariko bamutuka barayatanze byararangiye manuel arababwira ati mu byukuri nge ntago nigeze mvangirwa ibintu navuze niba hari ibindi narengejeho mu mpagarike twa twavuze ko turanamutenga ati jyewe nababwiye ko ibintu byanjye bibitse muri esa 50 murongo wa 7 haranditse ngo kuko umwami imana izantabara none ndashaka kubabaza yarantabaye cyangwa ntiyantabaye haleluya gutya abandi barebana gutya abandi barebana gutya aravuga ati nta cyaha mfite yantabaye yarabikozi bakoresheje niba narabeshye mu ntenge mu mpagari uwambere agacari agacari ya undagacari ya tumusiga yicaye wenyine kuko ijambo ryari ridutsinze haleluya haleluya bikijambo abandi bihorere Biki ijambo ry'Imana muri wowe. Haleluya. Ijambo rirambwira ngo mbese ubu ndabayuda barusha iki abantu. Niki babarusha ko batwirukana ku kazi nabo bakabirukana. Ko basenye ngo natwe tukazisenya. Ko tubura urubyaro nabo bakarubura. Ko dushomera nabo bagashomera. Ko tubura abagabo nabo bakababura. Ko tubura abagore nabo bakababura. Ko dukodesha nabo bagakodesha. Ubundi bwatari ikibazo abayuda barusha iki abandi. Ko twaturi ibyaha nabo bakabikora. Arabasubiza ngo please. Itonde gato. Abayuda babarusha mu buryo bungahe. Niba mwararisomye mu buryo bungahe mu buryo bungahe mu buryo bungahe bwose mu buryo bungahe abayuda babarusha mu buryo bwose iryambere we iryambere nuko babikijwe haleluya haleluya nuko babikijwe ibyavuzwe n'Imana bivuze ngo ibyo babikijwe nibyo bibakura mu byago n'amakuba rimwe na rimwe twebwe tukabisigaramo ibyo babitse nibyo bibarwanirira ibyo babitse nibyo bituma igitondo kimwe batungurana birababuranira birabahereza birabavuganira itonde ku muyuda bitse ibyavuzwe n'Imana haleluya kira umuntu mwejyanye ngo bika ijambo ibintu byihorere ijambo ry'Imana rizakubahisha ijambo ry'Imana rizaguhindura udasanzwe ijambo ry'Imana rizaguhagarika hadasanzwe rizakugirwa kwifuzwa rizakuvanaho uburetwa bwose nubika ijambo ry'Imana muri wowe mbariza abantu batatu ngo ubitse iki ijambo mbarize ngo ubitse iki tugiye gusenga Imana tugiye gusenga Imana mbariza ngo ubitse iki haleluya ntabwo ari umuntu ngo ubibeshe Yifuse irabikura ururema nicyo si ijambo rye ijambo rye rirarema ijambo ry'Imana ijambo ry'Imana rirarema ntabwo ari umuntu ntabwo ari umuntu ngo wibeshe yifuse irabikura Hallelujah. Amen. Nakwiringiye Yesu. Nizeye ijambo ryawe. Maguruke dusenge. Kuko uvuze
rimwe gusa biratungana kwiringiye Yesu ndakwiringiye Yesu nizeye ijambo ryawe nizeye ijambo ryawe kukwiyuvuze kukwiyuvuze rimwe gusa biratungana Hallelujah. Nisei shambo ryawe. Nisei shambo ryawe. Kukwiyuvuze. Kukwiyuvuze. Rimwe gusa. Biratungana. Mfite ikintu kigiye kuba ku buzima bwawe. Ibintu byose Imana igiye kuguha. Uzareke binyure ku munzani witwa ijambo ry'Imana. Bibiliya irambwira ngo waroye neza uburyo ndindi ijambo ryanye kugeza risohoye. Imana iri inyuma y'ijambo ariko ntiri inyuma y'amagambo. Nubika ijambo ry'Imana uzahora n'uburinzi kuko Imana yarinda icyo ubitse ikakirindana n'ukiri. Haleluya. Reka igikundiro Imana igiye kugwa ikigwa ariko kinyuze mu kayunguruzo kitwa ijambo ry'Imana. Amafaranga yose ugiye gutunga Imana yaguhari kanyure mu ijambo ry'Imana. Urugo ugiye kuba kabana ugiye kubyara umunezero ugiye kugira birindwe n'ijambo ry'Imana. Reka ubuzima bwawe ucudike n'ijambo ry'Imana. Reka gusenga no gukora birangirizwe mu ijambo ry'Imana. Reka ube umuhanuzi ariko uhanurire mu ijambo ry'Imana. Reka umuvuga butumwa ariko uvugire mu ijambo ry'Imana. Reka umuririmbyi ariko kuririmbire mu ijambo ry'Imana. Reka umubyeyi ariko ubyarire mu ijambo ry'Imana. Ijambo ry'Imana rigiye ku ngo ubuzima bwawe ijambo ry'Imana rizabe mu kazi kawe rizabe mu bitekerezo byawe rizabe mu byifuzo byawe ijambo ry'Imana ribe inshuti yawe ijambo ry'Imana ribe umujyanama wawe ijambo rizagukiza amagambo ijambo rizakugeza ahagutse ijambo rizagucira inzira ijambo rizaguha iby'amashuri ataguha ijambo rizasana iby'amafaranga atazana ijambo rizakubohora ijambo rizakuvanaho urushyi ijambo rizakuvanaho uburetwa twa iri jambo rizagukandagiza bene wanyu badakandagira samuri biganza byawe imana iguhe yongera iguhe yongera iguhe iguhe kidasanzwe igwi cy'amavuta wisiguguramo hariya atagusiga habwe ijambo rifite amavuta amavuta dusanga mu ijambo ry'Imana uwo munsi uzakurwaho uburetwa kandi umutwaro baguhekesheje uzawukurwaho no gusigwa ibyo ni ugusigirwa mu ijambo ry'Imana cyangwa ugasigwa nabo Imana yatoranyije shuti yanjye byose byaranze reka twiringira ijambo iri jambo rizahangara abantu basinzira ribabyutse iri jambo rizajya mu nama udashobora kujyamo ribwira butabwira ribyemeza butakwemeza ribasinyisha utabasinyisha iri jambo rizavuguruza ibyo utavuguruza iri jambo rizagushyiraho bene wanyu batagushyira iri jambo rizagukuraho iminsi yagushyize iri jambo rizagukuraho agahinda kagupfuritse iri jambo rizagukuraho riguha umunezero nta buzima na buke ducamo butari mu ijambo ry'Imana sa muri biganza wakiri ijambo ry'Imana nk'Imana ikomeye Imana iguhaye noneho usa n'ubimana urubishyire ku mutima wawe iri jambo Imana iguhaye rijyane mu mutima wawe genda urishyire mu mutima ribe mu mutima wawe ujye ubyukira mu ijambo ugendere mu ijambo usuhuzanyirize mu ijambo ibintu byose ubikorere mu ijambo bizabaho uburinzi bw'Imana uzahinduka udasanzwe uzaba mu bihe bidasanzwe kubwo ijambo ry'Imana ibintu byose abantu bakubikije aka kanya tugiye kubibikura mu mutima wawe ari kuba deliverance ikomeye mu buryo bw'umwuka n'abadukurikiye online ikomeye cyane mu buryo bw'umwuka ari kuba deliverance hari ibintu byari biri muri wowe iri jambo ntago ryahatura bihari tugiye kubibikura tubihereze nyirabyo satani
komeza ufate ku mutima kandi uhumirize ku maso. Mugabo mwaherutse kuva ku kazi ageze mu rugo asanga umugore abitse ibintu bibi nabashaka kubimubitsa, aramubwira ati madamu sherima amazi yo kunywa. Undi yifata mu mayunguyungu aramutuka amubwira nabi cyane ati aho wiriwaho waraye aho wavuye byose. Mugabo arabyumva asanga nta bubika afite bwabyo, ahita avuga ngo satani ntabwo ari we nsabye amazi yo kunywa, rata sheri mpa amazi yo kunywa. Umugore ngo ahita agenda muha amazi, yanze kubibika, avuga ngo yanze kubibika. Tugiye gukura ibintu byose mu mitima yacu, ibyo satani yatubikije amagambo tugiye kuyavana muri twe, ahantu yarari tugiye kuhatuza ijambo ry'Imana. Nubika ijambo uzabukomeye, ariko nubika amagambo uzahora ufite igisuzuguriro, uburetwa ntibuzakuvaho. Tugiye kubikura ibintu byari biri muri twebwe, ibyo muyomba yavuze, nyoko wanyu, abo muririmba n'abo mukorana, bya bintu byose ubitse muri we gutera inzika ukarara udasinzire. Tugiye kubijugunya dusasira ijambo ry'Imana. Tangira usenge nguhaye uburenganzira bwo kugira ibintu uvuga, ubibikure mu bana bawe, mu nshuti zawe, muba muziranye bakomerekejwe n'amagambo mabi. Tangira ubikure ibyo bintu, ntabwo dufite kubika, hari ibyo isi iri kuvuga, abahanga ariko badasenga bafite ibyo bari kutubwira, natwe Imana ifite ibyo iri kutubwira. Bikura ibyo bintu byose, bikura, bikura, jugunya, jugunya ibyo bicijwe n'abaturanyi, ibyo bicijwe na situation urimo, ibyo amadeni yakubikije, ibyo agahinda kakubikije, ibyo umubaro wakubikije, jugunya mu izina rya Yesu. Bikura, bikura, bikura mu izina rya Yesu Kristo. Fanamo, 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 fanamo ayo matiku, fanamo ubusinzi, fanamo ubusambanyi, fanamo ubusambo, fanamo amatiku, fanamo amoko. Kuramo, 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 abuzagirira nabi, abuzagambanira, fanamo mu izina rya Yesu Kristo. Harimo haraba deliverance ikomeye cyane, fanamo inzika bawanze kubabarira, fanamo ijambo ribonaho ritura, ntabwo ijambo riturana n'ibyo bintu, fanamo igisayo myanda yose gasiya sheshe mu izina rya Yesu. Mwuka wera ari gukubura, kubura, kubura, kubura. Imana yashaka gutuza ijambo mutima wawe, lokosia robene kitala di destance pa la la da di dabo foritansere dai. Kuramo, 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 impuhwe z'intambara vanamo, ntibishoboka yivanemo, ntibyakunda yivanemo, ntibyakwemera yivanemo, ntibankunda yikuremo, ntibanyemera yikuremo, sinzagerayo yikuremo, vanamo, vanamo. Ijambo ry'Imana rirarema, aho bitari byahaba, aho bitakwemera byakwemera, ijambo ryabishyiraho, ijambo ryabizana, ijambo ryaremye isi, ijambo ryashyizeho inyanja, ijambo ryaravuze ngo habeho habaho. Ijambo ry'Imana rirarema. Imana irashaka kuremera umunezero, irashaka kuremera urubyaro, irashaka kuremera urushako, irashaka kuremera prefix. Imana irashaka kubaremera urusengero rukomeye cyane, ariko hari ibintu mubanza gukuramo. Kuramo, kuramo, kuramo ubugugu, kuramo inzangano, kugambanirana, kutubahana, gusebanyiriza mu byongorerano, udutsikotsiko mu nsengero. Mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu, baniri kuvanamo, vanamo mu rugo rwawe, kuramo hagati yawe n'umugore wawe, hagati yawe na fiance wawe, hagati yawe n'inshuti yawe, vanamo, vanamo, kutizerana, gucana inyuma, uwo mwanda nuveho, uveho. Ijambo ry'Imana ribonaho ritura. Kuramo ubwo businzi, izo nzoga, fanamo ubuyehesi, fanamo irari ry'ubusambanyi, fanamo kudasenga, fanamo kutiyereza ubusa, fanamo, fanamo, fanamo amamoko. Kuramo, kuramo, kuramo kutubaha, kutumvira abayobozi, kuramo kuba ikigande, kuramo, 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 kubura mwuka wera, kubura muri uyu mukobwa, kubura muri uyu musore, komeza ukubure muri uyu mugore, kubura muri uyu mugabo, kubura, kubura muri uyu musaza n'umukecuru, kubura mu mwana mutoya, kubura muri uyu muryango, kubura muri uru rusengero. Ndasohora ibyo Imana idashaka, intumwa za satani zose ndazirukanye, ndahamagara abana b'Imana, ndahamagara abashaka gukizwa, ndahamagara abazafatanya
ndahamagara batazagambanirana, ndahamagara bazubahana, ndahamagara bazashyira hamwe, ndahamagara bazakundana, ndahamagara badafite ubugugu, ndahamagara batari inyaci, ndahamagara bazasengera abayobozi, mpamagaye abanyamasengesho bazasenga uko umwuka ashaka. Ndahamagaye, ndahamagaye, ndakubuye mana we, ndakubuye, mpagaze kuri aka gatuti, ndakubuye, umuvugabutumwa wese utoherejwe n'Imana uzaza ari intumwa ya Satani, ntazongere gufata iyi mikoro, ntazongere guhagarara hano, mana turarambiwe ibyishushanya, mu izina rya Yesu turasohoye, turirukanye, dukuce connection, duteje impamvu za hato na hato, turirukanye, hosh, abanze gukizwa inasi, hosh, hosh, turakubuye, turakubuye, ubuzima bwacu Mana, ni wowe uzi abadukunda, ni wowe uzi n'abatubesha, ni wowe uzi n'abatwanga, ni wowe uzi n'abatugambanira, ni wowe uzi abatuvuga, ni wowe uzi abatuvuganira, turakubuye Mana, turakubuye, mwuka wera sohora, dusohoye indyarya, dusohoye abagome, intumwa za Satani, ababeshyi, mu izina rya Yesu, turakubise, turasohoye, sohoka dayimoni, inshuti zibesha, abaje kwishushanya, intumwa za Satani mu buzima bwacu, turakubise, kubita, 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 wirukane mu izina rya Yesu, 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 mu izina rya Yesu. Toka dayimoni mu izina rya Yesu, itwe hasi turasenye, turarimbuye, dukubise hasi mu izina rya Yesu Kristo. Baraga z'Imana so zihagarare, vuga ngo uhereye none ubuzima budakunda ijambo, ubuzima butubaha ijambo, ubuzima butarya ijambo, ubuzima budasoma Bibiliya, ndabusezereye, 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 ngiye kubaha Imana, nubahe n'abahanuzi bayo, abo yatumye batitumye ku buzima bwanjye. Tugiye kwirukana abahanuzi b'ibinyoma mu buzima bwacu, abo bajya bakora amarorerwa, abo basenya ingo, basenya itorero, batandukanya inshuti, bagumura abakristu. Umuhanuzi wese w'ibinyoma warugamije guhagarara aha muri Shiro ndetse mu buzima bwawe, kubita wirukane mu izina rya Yesu Kristo. Mana dukubise hasi abahanuzi b'ibinyoma, abavuga ibyo utababwiye, abaza gusenya itorero, abaza kurema ibice mu itorero, abaza kunaniza abakozi b'Imana, mu izina rya Yesu Kristo ndakubita, ndasenya, ndarimbura, ndarimbagura, mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu. Wa muhanuzi ibinyoma we, va ku bana banjye, va ku mugabo wanjye, va ku mugore wanjye, va ku babyeyi banjye, va muri rusengero, va mu nshuti zanjye, va mu mibanire yanjye, va mu mibereho yanjye, uhereye none ndakwirukanye. Ubuhanuzi wahanuye akaba ari amagi y'amahuri, mbutesheje agaciro, mbutesheje agaciro, mpaye agaciro Imana yanjye, mpaye agaciro ibyo Imana yambwiye, mu izina rya Yesu Kristo, mu izina rya Yesu Kristo, mu izina rya Yesu Kristo. Imbaraga z'Imana zigusume. Umuhanuzi w'ibinyoma ntabwo azagaruka ku buzima bwawe, ntabwo azagaruka muri iri torero. Imana ihamagaye abasimbura b'abanyabinyoma, hari abantu mwabonye mutazongera kubona ukundi, Imana isezereye burundu, niko Imana ivuganye namwe. Tugiye kwirukana, hari umwuka ntajyaga nemera, ariko umunsi byambagaho nemeye kubaho, umwuka w'amarozi yo mu myuka,
abarozi bakorera mu mwuka bahuhera batongera abo batongera uryamye abo batongera usinziriye abo baratongera kumva ibintu hejuru yibati ukumva birara bikuniga ukumva ugize intege nkeya wakweguka ngo uje gusenga bikanga wagera hano ntufashwe muvuga butumwa kavangirwa iyo ni imyuka ihuhera itongera abo bantu nabo tugiye kubirukana twifashishije amaraso ya Yesu Kristo n'umuriro w'Imana mu izina rya Yesu Kristo kubita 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 mu izina rya Yesu dukubise imbaraga z'abarozi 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 abahujera abahujera abarara bagenda abacuragura mu izina rya Yesu wa murozi we fire aba nkuzi rakuzi fire imana irakureba fire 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 umuriro fire umuriro w'imana fire umuriro w'imana fire umuriro w'imana amaraso ya Yesu Kristo amaraso ya Yesu Kristo haleluya amaraso ya Yesu Kristo haleluya amaraso ya Yesu Kristo haleluya ayatarashira imbaraga haleluya akora imirimo n'ibitangaza haleluya dufashe mirabarozi fire turabakingiranye kugeza igihe bazihanira kugeza igihe bazahindukira wa murozi we baraka z'Imana zigusumire muro w'Imana ugutwike mu izina rya Yesu Kristo ndagucagaguye ndagije imbaraga zawe mu izina rya Yesu olepo enesta ereba kosia la mandare bonegai sake tita yabo enego umwuka wanyuma tugiye gusenya ku buzima bwawe haleluya n'uburozi bw'amagambo Bibiliya irambwira ngo kuvugwa neza biruta ubutunzi bwinshi. Nabonye aho umuntu agira umugisha kubwo kuvugwa neza. Mbona naho umuntu yamburwa umugisha kubwo kuvugwa nabi. Kuvugwa nabi, umuntu akuvuga nabi mu bantu 50 akabara abaruzi. Akakwita umuntu mubi, akakuvuga nabi bakakumenya nabi. Waruzi impamvu abantu bakuzi nabi, nuko bakubajije bakuvuga nabi. Abantu bakuzi nabi kuko bakubwiwe n'abakuvuga nabi. Buri rurimi rwose rwakuvuze nabi. Akakanya tugiye gutesha gacira ibyo bakuvuze ndetse nibizakuvugwaho. Buri muntu wese wavuze nabi uri rusengero ritorero tugiye gutesha gacira ibyo yavuze ndetse nibyo yateganyaga kuvuga. Nange mpagaza ha umusozi nkorera w'itangaza makuru. Buri muntu wese uzahagurutswa no kujya kumvuga nabi ari Imana yahanteretse azahure n'imbaraga z'Imana azahure n'ibyagasubiyeyo azakubitwa n'ikiganza giyeyo ni izina rya Yesu Kristo dukubise hasi umwuka w'amagambo ndetse n'abanyamagambo ururimi rwose rwamvuze nabi ururimi rwose rwampagarukiye mpamagaye umuriro w'Imana ndimo ndarwoca imbaraga z'Imana zisumira abanyamagambo abakuvuze nabi mu gihugu abakuvuze nabi mu itorero abakuvuze nabi mu muryango abakuvuze nabi mu nshuti abakuvuze nabi aba bantu bose nkesheje agaciro amagambo yakuvuzweho nkesheje agaciro ayo magambo mu izina rya Yesu Kristo warurimiwe nguteje kugobwa nguteje kugobwa imbaraga z'Imana zigusumire mu izina rya Yesu Kristo imbaraga zose z'ururimi buri rurimi rwose ururimi rwose rwakuvuze nabi ndaruvuguruza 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 ndarufuguruza ndarufuguruza resheje gacaya saya umuriro w'Imana umuriro w'Imana izina rya Yesu wa magambo we wa gusebanya we ubise hasi uri imbaraga mbi zose izina rya Yesu izina rya Yesu cyubahiro cy'Imana kigaragare izina rya Yesu Kristo Hallelujah. Mwumve. Mwumve. Mose yigeze kurwana ntiyarwana wenyine bikaba ngombwa ko bamufata amaboko. Bisho uru rusengero aba bantu tutagufasha amaboko ntago bazabashobora. Zamura ibiganza tugiye gusengera bishop wacu. Imana irwanya abamurwanya. Imana ivugane n'abamuvuga. Imana yo mwijuru ihangara ibyamuhangaye byose.
umwuka w'amagambo ni mubi nuhagurutse gukora agira umuntu umubwira ngo byihorere mpagaza mu bubasha mpabwa n'ijambo ry'Imana mw'abantu nzi imbaraga z'isengesho rifugiwe mu ijambo ry'Imana rivugi sinsha ijambo ramwe ngo sinshaka kuzongera kumva abanyamahanga bagutuka niba dupfukama imbere yawe Imana ikaduhembura tugapfukama imbere yawe tugashaka tukambara tukarya waturambitseho ibiganza ntagari twebwe bo guhindukira ngo tukubabaze mbere yuko dusenga njyewe ibyo nkora mbikoreshwa n'Imana bisho zamuri ibiganza ubanze uduhimbabaze uvuge ngo ndababariye tudafite imbabazi zawe tuzahura n'umuvumo tubabarire niko Imana ivuze aravuze ngo aratubabarire haleluya yewe nzi cyo nkoze yego ndi kuvuga nk'ikendera hari abantu muri uru rusengero ndetse hari nabagiye bari bikoreye umuvumo bakuye ku magambo mabi bavuze umukozi w'Imana ukabana n'abantu bashoboye ariko badashobotse bakurwanya kandi bakwereka ko bakurwanirira abo bari bafite umuvumo ariko kubuvanya ijambo mu kanwa ukavuga ngo ndababariye we bikurangiyeho ibindi bazihurira n'Imana reka mbabwize ukuri Imana itanze ikintu cyitwa gasopo ikubabariye bwa nyuma ubutaha uzabona umuvumo uva mu kuvuga abantu basizwe uzawubona tugiye gusenga Imana n'ubwa mbere mu buzima tugiye gutunga bishop ibiganza tumusabira umugisha sibyo sibyo yego bishop nienda gushyingira musaza we yego ha ndi imbere y'Imana ntabyo wambwereka makuru ndayafite ko wari uri mu biro hariya muri kumwe muri gupanga gahunda sibyo yego bamwe dutegereje kureba uko muzaseba abandi dutegereje kureba uko bizagenda sibyo murambura ibiganza murambura ibiganza tugiye kuvuga ngo mana mufata amaboko akeneye twebwe Ikimana izabashoboza mujye mugikora uyu ni umugisha wanyu Imana izagisubiza ikifuzo byanyu Haleluya nubwa mbere ibi nubwa mbere tugiye kubikora ubundi umushumba asengera intama intama nizisengera umushumba ariko uyu munsi hari amagambo natwe tugiye kwatura abana bajya barira Imana ikagira neza umubyeyi data mu izina rya Yesu mana we dusengeye umushumba w'uru rusengero numubyeyi waduhaye mana umunyuramo ngo duhembuke umunyuramo tugakira umunyuramo tukarya umunyuramo tukambara mana umunyuramo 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 niyo mpamvu uyu munsi wa none turasenze nyakubahwa imana turasenze papa turasenze ngo umuhembure hangara bamuhangaye fukana n'abamuvuze kubita hasi washatse kumukubita hasi erekana imbaraga zikuri mu maboko mu izina rya Yesu Kristo kiri kintu ukora mu izina rya Yesu mu izina rya Yesu mu izina rya Yesu ugira ikintu mukorera mu izina rya Yesu mu izina rya Yesu Imana ihangara umuntu wese waguhangaye Imana ifukane n'uwakuvuze Mani irwanyu wakurwanyishe kandi uyereye none dukubise hasi byakwirukankanaga dutesheje agaciro abasha gutesha agaciro dukingiranye imigambi y'icakura Imana yice ni izina rya Yesu umugisha w'Imana ukubeho haleluya icyubahiro cy'Imana kikubeho haleluya izina rya Yesu Kristo haleluya izina rya Yesu haleluya izina rya Yesu Le cosine boria Hallelujah Cosia mafuta to cosia mafuta ne codistera